perezida dusoje gahunda ebyiri buri munsi z'ingenzi muri football y'u Rwanda, harimo gusinya amasezerano na Rwanda Premier League ndetse no kuganira n'abasifuzi kuri gahunda zitandukanye. Batubwira muri rusange ko gahunda yari imeze ite, yari yarateguwe gute, ese intego zayo zari izihe, ubu bihagaze gute nyuma y'izo gahunda? Murakoze. Twabanje gusinya amabwiriza azagenga iyi shampiyona yacu muri diviziyo ya mbere y'abagabo. Ko mubizi Premier League isigaye ari division ukwazo irigenga. Twifuza kwiha imbaraga zishoboka kugira ngo babashe gukura. So uyu munsi hari amasezerano cyangwa se amabwiriza ari amasezerano tumaze iminsi tureba hamwe ni gute umupira wacu w'amaguru warushaho gutera imbere kandi ufite amabwiriza awugenga. Cyumweru gishize komite executive ya Ferwafa twarasuzumye twongera guhura ku cyumweru kugira ngo tubashe gushyira kwemeza ayo mabwiriza kuko asinywa na perezida wa Ferwafa ndetse na perezida wa Rwanda Premier League. So nicyo gikorwa twakoze mbere. Amasezerano amabwiriza twari twemeranyije twashize ku mugaragaro kugira ngo amakipe abashe kuyahabwa mbere ko shampiyona itangira ejo. Bimwe byari bisanzwe birimo ntabwo byahindutse, ariko twagiye duhindura ingingo zimwe na zimwe zirebana cyane cyane n'umubare w'abanyamahanga bemewe ndetse n'urwego rwo kuzamura abakiri batoya kugira ngo nabo batangiye gukina diviziyo ya mbere, twiteganyiriza abakinnyi professionnel bahagije mu Rwanda bashobora gukina ibyiciro bitandukanye kandi dufite n'umubare uhagije. So nicyo gikorwa twakoze mbere. Icya kabiri yaruganira n'abasifuzi. Abasifuzi ni abantu twakwita b'ingenzi mu mupira wacu w'amaguru, kandi abantu bose iyo abasifuzi badahari nta mupira wabaho. Byasaba rero kuganira nabo imyitwarire yabo muri iyi saison kugira ngo tuganire nabo niba nabyita gahimbazamusyi ukuntu Ferwafa izajya ibaha ibyo bagenewe, kandi twongeye turabizamuye turebe n'igihe aho tugezemo. Icya kabiri twaganiriye ni uburyo bwo kuzamura performance zabo, uko Ferwafa igiye kubibafashamo kugira ngo bazamure performance zabo. Ikindi twifuza ni ukugira ngo abasifuzi b'urwego rwacu rw'u Rwanda bazamuke bagere ku rwego mpuzamahanga. So nabyo twabiganiriyeho iki Ferwafa yabafasha kugira ngo impano zabo cyangwa se talent zabo zibashe nazo kugaragara ku rwego rw'isi. Nabyo twabiganiriyeho, ariko icy'ingenzi cyane cyari iyi saison igiye gutangira, ukuntu bagomba kwitwara, kuba nyangamugayo, gukora akazi kabo neza bagakunze. So n'izindi busabe bagiye baka mu buryo bwa facilitation kugira ngo akazi kabo kagende neza. So muri rusange nibyo twaganiriyeho, ndetse no kuvuga ko bagomba kugira agaciro bakagira amakontra. So twemeranyije ko tugomba gukora amakontra nabo. Ubwa mbere abasifuzi bagiye kugira kontra na Ferwafa. So izo kontra rero zikaza ziba renewed buri mwaka uko uje, ariko bikanafasha umusifuzi gukora atekanye. So ibyo niyo twaganiriye muri rusange, kandi murakoze. Perezida, babagejejeho izihe mbogamizi nizihe muhise mukemura abantu bahita bamenya kagari? Mbogamizi nahita ko ari imbogamizi. Icya mbere ni ubushobozi bwite mu buryo bw'amafaranga butari buhagije, ndetse urebye n'igihe tugezemo. So ibyo twabyemeranyijeho ko twahise tubizamura. Icya kabiri ni ukugira uburenganzira nk'abasifuzi. Rimwe na rimwe bajya kuri stade bagiye kureba match, ni abo babazi bakabirukana. Twemereje ko tugiye kubaha mu cyumweru gitaha carte ziranga abasifuzi ba première division
ku buryo bashobora no kujya ku masitade bakagira iyo exemption yo kutishura. Ikindi twaganiriyeho cyihuse ni mu buryo bwo kuzamura fitness na physique yabo. Twemeranyije ko tugiye kureba mu gihe tugitegereje ikibuga cya Ferwafa ko cyatunganywa kikarangiza mu mpera z'ukwa 11 ko bazaba bagiye gukora session za physics mu majim atandukanye. Ubwo tugiye kubafatira abonnement mu majim abiri bitewe n'ahantu umuntu atuye, Nyamirambo ndetse no mu bice bya Remera cyangwa Kicukiro. Ibyo byose nibyo tugiye gushyira mu bikorwa. Ngo ni ibyo twavuga ko twavuze tugiye gukemura mu buryo bwihuse, ariko mu gihe kiri imbere ni ukureba ukuntu twahindura icyo bita communication kit. Abasifuzi ukuntu bavugana n'abandi, murabona mu masitade yacu uyu munsi n'abafani baba barimo gufana, biroroshye cyane kuko umuntu umwe ashobora guhamarwa na assistant referee ntabyumve. So tugiye kubashakira ama communication kit agezweho ku buryo amamatch yacu aba 4 referees bose bazaba bari in touch, umwe ashobora kuvuga bikadufasha gusifura. So n'ibindi twagiye tuganira kugira ngo akazi bakora gakomeze gatera imbere kandi bakomeze babe abanyamwuga nk'uko babihisemo navuze, kandi bakomeze beminge high. Kuki tutagira umusifuzi uva mu Rwanda usifura igikombe cy'isi cy'amaguru, kandi ubwo dufite deja abari aho bahamagaye nka Alice uzajya mu Morocco muri U17 World Cup. So ibyo bigaragaza ko u Rwanda rugenda ruzamura urwego rw'imisifurire ku isi. Nibyo tubifuriza, tukanakorana bya hafi nabo kugira ngo n'akazi bakora gakorwe neza. Natwe Ferwafa dushinzwe kureba abasifuzi twumve ko natwe dufite inkingi ituma football yacu ikomeza gutera imbere. Kontra bwo no kuba ko zayahembwa ku kwezi, bakunze kwiramanta ko duhimbaza musiki cyangwa itsikora mu bizi zitinda bwo nabyo. Yes, twumvikanye ko bazajya bahemba ku kwezi. So mu makontra yabo bafite kontra tuzasinya bazaba bahembwa buri kwezi, ariko mu buryo bwa facilitation kujya kuri match hari ibindi bagenerwa nka transport n'iki, iyo bizakomeza ihabwe kugira ngo babashe kugera kuri stade bameze neza. Murabona bizakemura kubogama byarangaga bamwe bavuga ati biraranga imikino mu Rwanda? Bon, ndizera ko icyo gihe umuntu afite contrat abatekanye, abastable mu kazi, abayumva nyine ko close ya contrat na kazi ashinzwe. Kandi ikindi nabo tubahaye contrat byo bita full time, ni contrat twayita ya consultance cyangwa igihe gito, kuko umusifuzi ashobora gukora amasaha 4-5 mu cyumweru. So nibyo bita part time contract, kugira ngo bibafashe nawe kumva akora atekanye. So ibyo bindi byo kubogama twabibasabye, bagomba kugira ubunyangamugayo muri bo kandi bagakora ibintu mu buryo bwiza budatuma abareba match bishyiramo umusifuzi kandi atari byo. So icyo tubijeje nuko tuzajya tuyimonitoringa kugira ngo tumenye ese uwo muntu yasifuye neza, harimo n'ibihano azajya ahabwa. So twabasabye kuba abanyamwuga kurusha ndetse no kunyangamugayo. Uko abonye contrat byabona ikintu cyiza, bishobora no kumufasha mu zindi nshingano cyangwa se imishinga yaba afite. Niba yashaka kubona inguzanyo muri banki yagaragaza akazi afite. So iyo biragenda bifasha kugira ngo tuzamure urwego rw'abasifuzi bacu mu Rwanda.